Josué. Doze. musenga batanga umwanya iyo ntori kinyakadiho gatoya ariko nimuje kure umunota umwe ni twa urenze muvuge Yesu ni karuhura sha ego sine for the star la pismale bone godre ndashaka mu mfasha gatoya nange nijaja biri kuri gatoya twese ni mutari kora sivuga ngo ibitavuga imana neza nibituze twebwe abo yagiriye neza turahari turayishima ubundi haleluya amen ibitavuga imana neza nibituze hanyuma abo yakuye mu kabari aho yakuye mu bakumo turahari turayishima aho yakuye ku mateta baraha Hallelujah! Turavuga imana itarwara, turavuga imana idasaza, turavuga imana itaruha, imana idacogora, itaburuka ibigenze sambi itarumba, igifu cy'inganzamarumbo bw'ubwugamo bw'umugabo, umugabo w'ibigango n'imbaraga z'abayisunga, naho nyahura z'urukundo, imbabazi n'umurava, ubushobora bayitwiteka iryo zina rya. Hallelujah! Amashimwe n'icyubahiro, nawe ntituzabiha. Cyaratuwiteka wadusabiza ubusinzi akadukura mu mera twacaga tujya mu bapfumu badufungikiraga amazi uwo mugabo w'ibigango yadufungikiye kaduha agakiza kuramba no kurama tujya twasaze ari mu bugingo buhoraho niyo mpamvu badutega iminsi ariko tukamenya ko tukaramba reka abaririmbyi bongera base nk'abasubira mu mwanya aho ya
Nijya hepfo muhagarare gutya. Nijya gituma tutakira bizi turabigira turabanyamarembo ntituzava mu nzu y'Uwiteka. Yego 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 yego. Nyamarengero twibwira muzima. Aho naho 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 sasha. Ah mwongere musubire gutya ariko mutagiye mu ntebe hanyuma tubageza amatangazo abantu base nka kugira ukuri mutundo ko dutanga amatangazo. Pasteur barabaza ari ari hano ari hafi yanyu. Hanyuma abacuranzi base nk'abagabanya ariko tubanza dukomera imana amashyi cyane abagore bari hano bavuze impundu n'abakobwa amashyi menshi amashyi menshi amashyi menshi mu musaruro uvuye muri iki giterane nuko abantu bihanye ari abantu 140 kandi tukiraho tuvuganye n'abajyanama babugufiya baba hafi yanjye kurabona uyu murimo ubusaba abajyanama na Yetiro yagira inama Mose ko agomba gutora abagabo banyabwenge rero barambwiye ngo umunsi tuzabatiza aba bantu tubatiza kabiri mu mwaka ubwo ni mu kwa 12 agomba kuba delegation yego izaturuka mu itabaza cyangwa se cyangwa tukasuzumira hamwe nimba mwagaruka kuko birashoboka mu kwizera mfite ubundi yewe babishoboka hanyuma rero aba bantu nibo basabagarura mbere yuko muzagaruka no muri dutarusengera ariko na Pionwer irabizi twubaka Yorodani hano baduha amafaranga yo kubaka Yorodani mu kwitaha baraje ubwo rero mu kwa 12 igice cyo cyose muzohereza abantu bazaza kugira gute mu munsi mukuru aba bantu hanyuma abona abihaniye kandi nibo babanza ubundi amafaranga yabonetse yose muri iki giterane ni cash miliyoni n'ibihumbi 2,160 ngo miliki ubundi kujya muri banka kugira ngo bayaguhe bisaba ko wirutse wazanye ibyangombwa by'uko utafunzwe yuko ubanye neza n'umugore n'ingwate niki miliki muhereze imana icyubahiro imana ishimwe hanyuma amadeni ni ibihumbi 900 n'ibihumbi 140 n'amafaranga 800 kandi nayo azaza hanyuma totali ni yandi twababwiye miliyoni 1,900,000 na 16 n'amafaranga 960,000 hanyuma hari amabati 6 tuturiyo duha agaciro kubera ko yerekwa afite ni ibati rimwe ryiza ry'umugongo ubwo rero ntituramenya agaciro ariko ni 6 hanyuma hari sima imwe hari n'inkoko nayo imwe mbega hanyuma tukiraha tukiraho tutaratanga andi matangazo cyangwa tubanze tuyatange turashimira cyane abaturage bo muri aka kagari ariko dusabe na Sedo aze hano Sedo aracyari hano naze kugira ngo kuvejo nako si kuvejo tumaze iminsi dutegurana igiterane batuba hafi hanyuma ejo burya nimugoroba baratubwiye ngo ntimugire ikibazo irondo bari.